Abashinzwe umupira, iyi ni forfait. Twebwe ntabwo bitureba, dushinzwe kubacanira amatara. Abudura, icyifuzo cyawe ni forfait, nta kindi? Nta kindi, ni forfait. Nta bya match muzasubirwamo, ni forfait. Twatangiye match bayitangira basubika iminota, tutazi ibyo barimo. Aya ntabwo ari amakarita bakina, uyu ni umupira w'amaguru. Twebwe abakunzi ba siporo tuzi iby'umupira, ntibakatubeshe. Nta nubwo tuzabashyigikira n'umutima we kwica umupira hano mu Rwanda. Mu gihe FERWAFA yavuga ko umukino usubiramo, mwabyakira mute? Twebwe ntabwo tubishaka, twarakurikira amategeko. Ntabwo ari ubwa mbere, si ubwa kabiri bazimya amatara. Ibi ni ibiki? Umukuru w'igihugu yatwubakiye sitade, ayiha ibyangombwa byuzuye. Abakunzi, abashinzwe umupira, FERWAFA n'aba Rwanda Premier League bagomba kubikemura kandi bakabica mu mucyo, kuko Rayon Sport ni twebwe buri gihe bakunda kumenyera. Twebwe turashaka forfait, nta yindi négociation. Urakoze cyane. Yego, bimeze bite? Banza utwibwire. Eyo nyiri sambusa guturuka i Muhanga nk'uko bisanzwe, ni original. Ahangaha rero match irahagaze ku munota wa 27 kubera ikibazo cy'amatara. Mwebwe icyifuzo cyanyu ni ikihe? Webwe ndagira ngo mbabwire ngo ikintu cyo gishobora gutuma match isubikwa igasubirwamo ni imvura yonyine, bitewe n'impamvu z'uburangare. Gabanya akavuyo. Bitewe n'impamvu z'uburangare, sibyo? Ubu ni uburangare bw'akarere n'abashinzwe gutegura. Niterwa forfait kuko nta kosa Rayon Sport yakoze. Ibi ni ibibazo byabo, bagombaga gucekinga ibikoresho bya stade mbere ya match. Twebwe nta kosa dufite, ni atatu, ni ibitego bitatu. Bitabaye ibyo turashora imanza kuko barimo baratugendaho, turabizi. Ni ukuvuga ngo rero FERWAFA, uretse FERWAFA nta yandi magambo dushaka kumva muri twacu nk'abareyo ntibikunda. Wanyanza, nakubonye mbere y'uko match itangira, n'ubundi nabwo bavuga guti nibayihagarike. Icyifuzo cyawe ni ikihe? Dore icyifuzo cyanjye: namaze kumenya ko biriya byana bya kipe navuze yazimije amatara dukinira i Rubavu nibyo bikorera ahangaha, kandi byongeye bibereye ahangaha ubugira kabiri. Mukura irategekwa, Mukura irategekwa. Ahubwo abayitegetse ni bande? Nibavuge ibasobanure, kuko ari abayitegetse Ntabwo bivuze ko match isubirwamo, wabyakira gute? Ntabwo tubishaka. Nisubiramo se? Okay, babuze sase na mazutu yo gushyira muri moteri, barajya kwishyura imodoka z'abafana. Iyo batazimya amatara se, Mukura mwari kuyitsinda? Twaragezanyaga n'inshundura, twarebye no mu nshundura, mwabibonye. Abanyamakuru muzabereka amavidewo. Twasize ari igitego baracyanga. Twese twari twayanze, twitwaye twebwe ducika. Ntabwo tubyemera, ni forfait, nta bindi, forfait. Ubusa babonye kadima bamujyanye. FERWAFA we, ibyo ni ibibazo kandi birakureba. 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 Yego, icyifuzo cyawe ni ikihe nyuma y'uyu mukino? Nkubwire, iyi stade ari mpuzamahanga, turabyemeranya. Mpuzamahanga, ntabwo watubwira ngo umuriro urabuze, sibyo? Na FIFA irabizi na CAF ko ari mpuzamahanga. None wambwira gute umuriro ubuze rimwe, kabiri, gatatu? OK, twabyihanganiye, turakomeza. Ibi ngibi ni ukugira gute? Icyifuzo nta kindi? Oya, umva nkubwire, ye nta cyifuzo. Iyi stade ni mpuzamahanga, amategeko ntakurikizwe. Kumbwira ngo none iyi niki ni icyiza, ni icyiza. Mukura nivuga abantu bayitumye, noneho ica amazimwe, nivuga bayitumye noneho. Uratekereza ko Mukura yaba ifite uwayitumye se? Mukura yatumye, ahubwo ntibavuga impamvu Rayon Sport bayigendaho, bavuga ikintu badukora, kandi bavuga impamvu hari i Rubavu noneho bajyanye amashoka, impamvu bajyanye amashoka i Rubavu, none bakaba barimo batuzimirizaho amatara. Bavuga ikintu Rayon Sport irimo izamukora, bavuga icyifuzo Rayon Sport cyacu. Bavuga tubagurize, bagure amazutu. Niba babuze amafaranga y'amazutu, amafaranga yacu. Niba amazutu yazimye, dore amatara nibwo bakiyacana. Reba, bagize isoni, baraje bavuga ngo ni generator yapfuye. Ibintu igihe badusubikiye amamati twarabirambiwe. Ntabwo twebwe turaka amakarita bakina saga, ntabwo turi biyari bakina, ntabwo turi biyari birirwa bajomba n'intoki zabo.